kwe ni kwapfuye ngana ni gukuma ahubwo gukiranirwa ko abantu rwo kwa batanu yavuze numba kantu kavugiye mu kirere bonde juro rirasatutse amanuka y'igiteroko kitabaye kiramanuka kijya gahimya nari nabyaye kare kare ahita kazamuka nyamara kubimubwira kuko byari bihishwa byari kureye bimuhishwa arambwira ati niba ugiye gukizwa nahita nkwica kwibagirana reka rero tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye mukurikira ibiganiro byacu ku irembo rya TV tubishimira cyane ko mwakomeje kugaragara ko muhagararanye natwe mu biganiro dukora ariko noneho uyu munsi ho tubafitiye agashya twabanyarukiye twabagiriye kure twabazaniye umuntu wari warabuze ariko kandi ufite amateka muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze abantu benshi baramuzi ni umuntu ufite amavuta y'Imana ni umuntu Imana ikoresha imirimo ikomeye iyo munsi rero turaza kumwumva turagirana nawe ibiganiro turagusabye rero wowe udukurikiye ukore subscribe ndetse ukore na share ukore na like kugira ngo ibiganiro by'Irembo rigera TV ujye uhita ubibona mu buryo bukoroheye ariko kandi unadufashe no gukora uyu murimo w'ivuga butumwa kugira ngo tubugeze ku isi yose rero abakunzi b'Irembo ryera turabashimiye cyane tunabifuriza kandi kuzanasoza n'umwaka neza wa 2020 kandi turimo turabasengera amasengesho meza kandi menshi kugira ngo Imana izabashyigikire rero tudatinze uyu munsi tugiye kumva ubuhamya ndagusabye uze gutangirana natwe ndetse usozanye natwe kuko umuntu dufite n'umuntu ufite amateka akomeye kandi Imana yagiye ikoresha ibintu bikomeye wahuye n'ibibazo byinshi ahura n'ibintu byinshi bitandukanye ariko aza kubona Imana itabara uyu munsi ni umuhamya ukomeye uvuga ukuntu Imana igira neza kandi Imana itajya yirengagiza abayo rero reka atangira twibwira ariko mbere yuko twibwira reka musengera Imana kuko araza kutwibwira hitana nakomeza kugira ngo mwebwe mwese afite amatsiko muyashire gusa uyu munsi ho uraza kugubwa neza ndabizi kandi ukurikira iki kiganiro uraza kumva ibintu birenze uko nabikubwira Imana iguhe umugisha kuko wahisemo gukurikira Irembo rigera TV Imana iguhe umugisha Imana ndagushimiye kuri Imana ishobora byose uri Imana ikiranuka ku kanini na gatoya uri Imana igira neza uri Imana ihamagara uko ishaka mu nzira zirenze igihumbi ujye uhamagaramo umuntu kandi ukamwiyegereza umuntu wamukoresha ari muto cyangwa ukamukoresha kuze kuko ijambo ryawe rivuga imirimo ikomeye itangaje turagushimiye rero girira neza buri muntu wese ugiye kutwumva abari mu mahanga abari mu bihugu by'Uburayi muri Amerika mu migabane itandukanye n'abari hano mu Rwanda bose tubasabiye umugisha bagiye gukurikira iki kiganiro n'ubu buhamya bukomeye data urakoze yo kubikoze mu izina rya Yesu Kristo muri kamera zacu azirembo ryera TV hanyuma watangira wibwira abantu badukurikiye abantu bari bagukumbuye cyane n'ubu ngubu rwose ngira ngo hari abatangiye guseka kubera ko batangiye kukugana reka rero nguhe mikoro utangire ubibwira ndetse unakomeze unabaha ubuhamya kugira ngo bamenye n'indi itariki amazina ya mbere kakaguhora umutwaro w'umushyiga ukuriye ho mu karere ka Rwanda by'abantu batazi imana hari ibyo wabahishwe ngo ngiye maze kwakizwa nubwo namenye ko abantu batazi imana baba barushye kandi ntabwo uretse imana iri ubura umuntu umutwaro nk'uwo n'itsinda itindaho imana yankoreye umwana akayankorera ubwo bukundi nigiye gushakashaka imana ngira ngo mpagaze nziza mu Rwanda nakuri ubuzima nakuriyemo nabuhwanye nuko ngezemo nshatse nguhora umutwaro w'ubuzi nakuriyemo by'abantu batazi imana hari ibyo wabahishwe ngo ngiye maze gukizwa nibwo namenye ko abantu batazi imana baba barushye ngo rero ndabwira abantu bateze amatwi uretse imana iri ubura umuntu umutwaro nk'uwo ari muri kristo imana yankoreye urumva ntarakizwa ngumvaga ikibazo cyanjye kigomba gukemurwa ni uko ngifungurwa ariko ngize umugisha namane ntabarwa nakuriyemo nabumwanira amateka nshatse mu by'ukuri ndahamiriza abantu baduteze amatwi ko imana igihinduye amateka bwo kwiyahura bya kera bigashira imirimo igashira agahinda kakavaho umuntu agatangira ubuzima bushya bw'urubuga
Abantu badukurikiye baribaza mbere y'uko ukizwa n'uburyo winjiye mu rusengero winjiye yute mbere y'uko nkizwa naye ndi umuturage usanzwe ndi umuhinzi kugira ngo rero njye gukizwa njyewe umuntu wese afite uko yahamagawe n'uko yaje yewe n'iyerekwa nagize ndota inzozi ngo impanda yavuze yarabonaga ari impanda yavuze numva akantu kavugiye mu kirere ngo mbona ijuru rirasatutse amanuka y'igitereko kitabaye kiramanuka kijya agahimya nari nabyaye kari kare ahita akazamuka ubwo rero mbere y'uko ibyo bintu bibona mu iyerekwa narabwirijwe ubutumwa nanga kumva nkumva rwose sinakizwa nkumva mbese se ari umuntu ufunze nkavuga ni uw'umugabo amubita ntagiye gukizwa ubu n'imvanga bizacura iki
ariko ibyo yereko ajyatumye umuhigo kubona aho ubutse ajya kuramira rwa ruhinja manukana n'ibirere byo kunzu nyine narijugunye nijugunya mu kirere manukana n'ibirere byo kunzu kugwa mu kiryamo hose ku mutware sanga ari kugona hose ku gahinja manuka ari kugona mu by'ukuri nahise menya ko ari njye w'Imana fata umwanzuro ndavuga nti rero uyu mugabo yanyemerera atanyemerera fashe umwanzuro wo gukizwa ko nabonaga ibyo yerekwa ryatumye umwana azamuka mu cyo gitereko kitabaza njye nabonaga inyuma yanjye hari umworera muremure utwakamo umuriro kandi gahunda ari ukumirikamo njye nkagwamo tugafata umwanzuro ugakizwa ko naje mu nzu y'Imana ndavuga nti nashaka byemere ko nkizwa nashaka bireke nzakizwa nimba nakomeje kumbangamira nzamutorokaho nzajya nkizweyo umwanzuro wa nyamuha gahunda yo gukizwa nuko naje mu nzu y'Imana nyamara kubimubwira kuko byari bihishwa byari kure bimuhishwa arambwira ati niba ugiye gukizwa nahita nkwica kwibagirana aje kunkura mu rugo iwacu rero nta babyeyi nari mfite nabaga saza wanjye niwe nahungiragaho aje kunkura amubwira icyatumye nzana mbwira nti njyewe nafashe umwanzuro wo gukizwa mbikubwiye urambwira ngo wahita unyice kugira ngo nyice ntiwabyaye sinakubyaye wowe genda ushaka umugore ufite imyizerere nk'iyawe njyewe ngiye gukizwa Yesu azambere umuntu Imana ishimwe abonye rero namara amashusho ko kunyemerera ati taha ugenda ukizwe Imana izakugeza iyisigaruke anyemerera gukizwa ati Imana izakugeza aho isigaruke kandi bwari umuntu wowe yemeje gukizwa akaba aricyo cyari kigiye gutuma tunatandukana genda kubohora umugabo uyu ntawusubire mu rugo uzagende wikirizwe sinzakubangamira wenda uzakizwe ugere ku mpera y'isi ntabwo anyemereye gukizwa nta kibazo ndataha ahubwo ngiye gukizwa arankurikira nawe araza aravuga ati ndagukurikira ibyo bintu ngiyemo nibiba ari bizima nanjye ndakira niyo mbicunga nkabona nta kigenda ndabivamo nkuko tujyana gukizwa arakizwa igihe kigeze natangajwe n'Imana umuntu utareze ntiwagira ngo awurangize uzi ko yamaze gukizwa Imana ikamuha akazi ikahita imuha akazi Imana yarantangaje burya narabibonye umuntu akijije urufunguzo rw'igisharo rwabonetse twajyanye gukizwa ataramara n'icyumweru hafi iwacu habonetse umushinga ukora mu gishanga bamutumyeho bamuhaye akazi atazi kwandika n'izina Imana ni nziza mugabo abonye akazi kakazi rero kamubuza gutera ibyo abantu barasubizwa ugasanga bibaye ikibazo cyo kongera kwirengagiza Imana nahamiriza abari kutwumva abantu Imana ntabwo abantu bari bukwiye guteranywa n'Imana n'ibisubizo bihaye kuko uwo yamaze kubona akazi abura uko akizwa abura uko aza gusenga agaterana ku cyumweru birangije intege zirashira ntiyari agakomeye arabo rero byanyuma ubu kugeza ubu ngubu kugira ngo Imana imuhe agakiza Imana yakoze operasiyo ikomeye mu rugo imuteza uburwayi buraducanga buratuyobera yewe umva nkubwire turavuza biranga Imana ntumaho umuntu irambwira ngo uburwayi umutware wawe arwaye Imana yamushuriye ko Imana irimo Imana yo mu ijuru yaramugendereye iramwiyereka ntiyumva n'uru burwayi arwaye buzakirwa nuko yemeka Imana imurusha amaboko uwo muntu arambwira ati kandi ntibwongere kumuvuza icya kabiri ntibwongere no kumusenga nshyira mu nzu arapfukama arambwira ati nagira ngo nsabire Imana imbabazi nari mfite isezerano rimbwira ko naca bugufi akamenya ko Imana imurusha amaboko azakira nta wundi mutabona yahise aca bugufi ati nsabire Imana imbabazi naraguye mukeye n'abaturanyi bose ndababangamira kugeza ubu ngubu babaduteze amatwi nababwira ko umuntu adakijijwe yewe hari n'igihe ateranye satani agakuraho isambu yadushizeho kubera kurwana k'uwo mugabo ariko ndashimira Imana ko ahingarukiyeho mbona irantunze nta kibazo maze kugura uturima tubiri Imana irantunze nta kibazo sinzabiriza ndarya nta kibazo nta nicyoshije Imana ubwo rero umutware wanjye kuva twamurambikaho ibiganza ngo urwaye twabibaho mu gihe yahise akira abantu
aravuga tumva mubwire imana ukorera iyo ngiye gukorera kabiri ndakubohoye nibagutumira ujye ugenda ukorera imana sinzongera kukubangamira ashimira imana ko nkorera imana mfite umudendezo ibintu byo guhora mfite agahinda ko gukorera imana kandi nubwo ntabohotse ntananezerewe imana yabinkuyeho irantabara ku mugaragaro yewe n'abantu batuzi bajya bambaza ati ariko se buriya byagenze bite iyo tumureba twibaza byagenze bite umuntu wari ufite umutima nk'uw'igisimba nta muntu usuhuza iwanyu nta waharaba umuriro nta wahasaba umuntu buriya byagenze bite ati tugerageza no kumuta umugabo wawe yarahinze ashimira imana rero ko imana yamuhinduye agahinduka cyari mu gishya bateze amatwi nabaha ubuhamya bahabwa ubuhamya mbabwira ko udashobokera abantu ku mana murakoze hanyuma amaze kwinjira mu rusengero abantu bari bamuzi nawe ubwawe birumvikana ko ushobora kuba waragize ishimwe rikomeye ku buryo abantu batangaye bakavuga bati imana ikoze imirimo ku rwego rukomeye agitera harebe hatuje naje nje byabe nimwari munzi ho nabivuye ati ubu namaramaje abantu bahita bigira mu mavuta barafashwa ababwira ko amara aje gukizwa amaramaje mu by'ukuri twageze mu rugo kubyakira nawe urabyumva ukunezerwa bikakureba twageze mu rugo ahubwo imana ihita idupangira yari yarambwiye ngo imana yari yanyeretse mu iyerekwa iwacu hari icyumba cy'amasengesho nibaza uko haboneka icyumba cy'amasengesho n'uwo muntu tubanumere nange ubwo aje atanyemerera gusenga nibaza bikacyo uwo munsi yavuye gukizwa haje abantu batandukanye batandatu barambwiye bati byakubayeho twahita inkuru yabaye iwawe twayimye nta telefone twari dufite ngo duhamagare abantu ariko inkuru nziza iranyaruka inkuru nziza nayo iranyaruka mbibwira abatwumva ko inkuru nziza nayo iranyaruka ubwo abantu bari bavuga ati tuje kugufasha guha imana icyubahiro nta kintu kituzanye nicyo kumva twahaye imana icyubahiro biraturenga naho ahubwo icyumba cy'amasengesho imana yatubwiye kirabaye ubwo bwarakeye mu gitondo nk'ejo haza abandi iwacu habonetse icyumba cy'amasengesho mbese urebye yahise gukizwa kwe kwabaye agakunzu k'imigisha abaturanyi abapagani badakijijwe babonaga ari ibitangaza bamwe ngo ntabwo umeze kuri ufite umutima umeze kuriya ngo yapfa guhinduka gusa ubura wenda hari imiti twamushakiye ariko ndahamya ko ari imana yabikoze kuko imana ishobora kukubwira ibintu ukamara n'imyaka 10-20 bitarasohoka ariko ijambo ry'imana ryavuye mu kanwa kayo ikarisohora ikaryivugira iririnda ibihe n'ibihe ikarinda n'uwo yari bwiye kugira ngo izarisohoze igaragare ko ari imana itabeshya imana yo ni imana itabeshya ni imana ivuga bikaba ariko reka tubwire abadukurikiye n'ubundi ko imana iyo uyizeye igukorera ibintu bikomeye kandi ni imana idasagushimiye n'amuwiteka imana ikiranuka ushimiye ko umugabo w'intwari kandi n'amaboko nta kikunanira ikindi nta n'ikibasha kurogoya imigambi yawe buri mwana uvuze biraba wategeka bigakomera tugushimiye ko uritangirira ukaba n'iherezo kandi tuguhimbarije ko watsinze haleluya amaboko yawe ni maremare amina haleluya ijambo ryarambwiye ngo ukuboko k'uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gutwikwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ahubwo gukiranirwa kw'abantu no kwabatandukanye niyo mpamvu dusenze twinginga imana data wa twiza ngo ishoboze abantu bareke gukiranirwa kugira ngo ibyaha byo kubatandukanya n'imana ahubwo bakizwe abantu bashoboze gukiranuka ikindi ubahe kurwana intambara nziza ni ukuri kugira ngo ubone imbaraga zo kunesha urakoze kumvisha gusenga dusengeye abanyarwanda bose dusengeye mwungeri mwiza abatangira urugendo nubwo rugoye ariko nyuma y'uru rugendo hariho ibyishimo gushimira kuri kumwe natwe
tugushima abateze amatwi radio tubagerire neza kandi umuntu wese umubane umuhereze n'imbaraga z'igitsika mutima kugira ngo akomere kandi akomeze urugendo. Haleluya. Kodevu. Atayimungu. Haleluya. Uwasikara. Haleluya. Shando etayi. Yesi yedetayi. Urakoze papa mwiza. Kuko ari wowe tangira ukaba n'iherezo. Abantu bawe twese uratunze. Cyubahiro ni kibi cyawe. Yambaje impano mu izina rya Yesu. Amen.